Umuvandimwe wanyu yaperforminzemo. Ariko Pwisa, ushaka iki? Ushaka iki? Ushaka iki, Pwisa? Urongeye kandi. Umuntu ntabwo yakubwiye ko atagushaka mu by'imiziki? Urongeye kandi, naramubwiye ngo nimba ashaka gukora imiziki amvire mu rugo agende. Arongera Arongeye kandi. Arabimubwiye, angira umusazi, arambwira ngo papa ngo arabishyigikiye. Ndabona umuntu ubishyigikiye. Niko. Njye arambwiye ngo urabishyigikiye. Aranze arandumbiye, aranze arandumbiye. Aranzi kandi umuntu yaramubwiye. Pwisa, ushaka kunywa itabi, ubu ku munsi agiye kujya anywa amasigara. Urashaka, urabura gushaka nka Jessica ngo mubane wubake urugo, ngo ubaye umuhanzi. Urajya guhanga iki se? Oya, papa. Abahanzi se byabamariye iki? Aba byabamariye iki koko? Kuki mubuze amahirwe yese? Amahirwe ari Amahirwe kuguma arimo, mu muhanzi. amahirwe arimo. Ageze mu gihe cyo gushaka, ariko ubu ibintu by'ubuhanzi, ubuhanzi ni ibiki? Nuko papa atabikubwira, nawe yarabigerageje biranga, abona nta kintu kirimo. Ni pa. Abahanzi noneho haje ibintu basigaye bigurisha mu badayimoni, abo bita Illuminati, bakayigurisha bakagenda bakaba abadayimoni, ukabona bari gukora ibintu bidasanzwe. Nta bintu by'amadayimoni. Arahita yiyuzuzaho ibitatouage. Urabibona, arahita yiyuzuzaho ibitatouage. Atubabare. Atobora amatwi ugira ngo ni supanete. Ibyo kujya mu madayimoni ngo arashaka ubwamamare, ibyo ntitubishaka. Ngo agurishije roho ye. Ngo roho ye, ngo aradutanze, arashaka ko umuntu ahuhuka. Araje gutanga. Adutangemo ibitambo. Papa ngubu yatsindiye miliyoni 30. Si ureba se? Iki cyo cyiza. Félicitations, félicitations rwose, uri igicucu. Ariko papa zira 20, amashuri wamwishyuriye aranazirenga, ariko apfa kugwa 20. Ariko mwarasaze. Ah, si uyemera? Ziriya miliyoni 30. Uzi ko isi yaguye? Niyo nabona ngiye gupfa mukazisiga, nasiga nzitwitse. Gusa ugize iki?